Shalom, Kristu Yesu akuzwe. Turi kwa gatanu tariki ya 11 ukwezi kwa 9 2020. Ndifuriza buri wese amahoro, ineza n'ibyishimo bituruka ku mwami wacu Yesu Kristu. Kuramuka kwawe hari impamvu. Uyu munsi nyagasana kongereye kubaho ubwara gusaba no kumutunganira. Baho ushaka kugushaka kwe, baho umwiga ingendo, baho wakira buri munsi buri kanya ubutumwa nyagasani akugezaho. Turahimbaza kandi abatagatifu Adelphi, Venciana, Gabrieli, Perboari na Theodora, abizihiza abazina babo mbifurije umunsi mwiza. Isomo rya mbere turarisanga mu ibaruwa ya mbere Pawulo Mutagatifu intumwa yandikiye Abanyakorinti, umutwe wa 9, umurongo wa 16 kugeza ku 19 n'umurongo wa 22 kugeza kuri 27. Kuba naramamaje inkuru nziza sibyo byatuma nirata, kuko ari umurimo ngombwa nashinzwe. Ndiyimbire rero niba ntamamaje iyo nkuru nziza. Mu Kristu kumenya Yesu no kumwamamaza birajyana. Ntushobora kwihererana ibyiza wabonye, ibyiza wumvise, kereka ntacyo byakumariye. Ni nayo mpamvu iri ijambo ry'Imana ryitwa inkuru nziza. Ryitwa inkuru nziza kuko buri gihe riba rifite icyo rishaka gukiza umuntu. Rero niba warabatijwe, niba warakomejwe, niba waramenye Yesu, nawe muhabandi. Pawulo Mutagatifu kwamamaza inkuru nziza yabigize ubuzima bwe bwose. Yabigize, navuga ko ariho ubuzima bwe bushingiye. Kandi kwamamaza inkuru nziza bidufasha gushima Imana kubera ko Yesu yarakoze, kandi ibyo yakoze mu buzima bwacu ni ukuri birahambaye. Iyo twaka ikiguzi, ninde wari kukibona? Iyo twaka, iyo duha fakture, ninde wari kuyishyura? Urwo rukundo rero icyo twarwitura ni uguhora turuvuga, tukarubwira abaruzi, tugasangira ibyiza bya nyagasani, ariko tukarubwira n'abataruzi kugira ngo badacikanwa. Umunsi umwe ishyamba ryigeze gushya, noneho rimaze gushya, inuma n'icyugu bikaba byari inshuti. Inuma yari yagiye guhaha kure, abana bayo batoya basigaye mu ishyamba. Icyugu kibonye ishyamba rihiye kiravuga kiti, reka nanjye ngende njye gutabara abana b'inumwa kuko ni nk'abana banjye. Kiragenda kirabafata, kibashyira hamwe n'abacyo, kirabahisha ntibashya. Inuma rero aho yatahukiye yaje gushaka abana irababura, iravuga iti, ubu byararangiye, abana banjye bahiriye muri rya shyamba. Mu gihe rero itangiye kurira, icyugu kiba kirahageze n'abana. Inuma iranezerwa, iravuga iti, rero cyugu rwose ibintu nkoreye ntabwo nzigera mbyibagirwa. None ubuzima bwanjye bwose ngiye kujya nkora nkuririmba. Burya rero ngo ino miririmba ihuguza ibivuga iti, cyugu warakoze, cyugu warakoze. None bavandimwe, inuma izaturushe gushima urukundo yagiriwe. Muvandimwe, kuvuga Yesu ni ugushima urukundo wagiriwe, ukamukunda, ukamuvuga igihe n'imbura gihe. Ntihagire umuntu muhure n'umwe ngo mutandukane utamubwiye Yesu. Byaba bikomariye iki se kuba umuzi? Pawulo Mutagatifu rero abikora ku bwende bwe, ndetse kuri we ntakwiye guhembwa, ariko ni itegeko, ndetse ati ni n'umuzigo nahawe. Mureke tumwigane uyu munsi, natwe duhamye uwo twemeye. Imana yatweretse ku buntu, natwe tuyamamaze kandi tumenye ko ibyishimo biryoha bisangiwe. Ibyishimo Yesu atanga, ibyishimo yaguhaye, ntashaka ko ubibamo wenyine.
Paulo mutagatifu arigenga ariko ati nigize umugaragu ngo nigarurire benshi. Mu buzima ni ngombwa kwegera ushaka gukiza. Ntukagire uwo witaza kandi wari kumufasha guhura n'Imana. Yesu se ntigize umunyantege nke na Paulo ati nange nigize umunyantege nke kugira ngo nkize abanyantege nke. Nabaye umuvandimwe wa bose mbigiriye inkuru nziza. Ntimuzi se ko abasiganwa ku kibuga baba ari benshi ariko igihembo kigahabwa umwe. Bavandimwe, kuba umukristu bidusaba kujya muri iryo rushanwa ariko tuzi icyo dushaka, tuzi uwo twirukira n'uwo twirukaho, maze tukigomwa byinshi kugira ngo tumugereho. Ntiwakurikira Imana ukigundiriye ibigutandukanya nayo. Hari ibyo Imana igusaba kurekura kugira ngo ubeho unezerewe. Paulo rero nguko uko yiruka akarwana intambara adahusha, akihana, akigomwa, agasiba kugira ngo azaronke ubugingo bw'iteka. Natwe bavandimwe, mureke turebe icyo twigomwa kugira ngo ingoma y'Imana tuyitunge kandi igere no kuri benshi. Naho Zaburi ya 44 ituhoraho mugaba w'ingabo, mbega ngo ingoro zawe zirantera ubwuzu. Uhoraho kumusanga biranezeza kandi kuba kure ye bibangamira umunezero twifuza. Na ivanjiri ya Luka umutwe wa 6 umurongo wa 39 kugeza kuri 42, Yesu abacira undi mugani ati harya impumyi ishobora ite kuranda ati ndi impumyi, aho zombi ntizagwa mu mwobo. Nta mwigishwa usumba umwigisha we, ahubwo umwigishwa wese ushyitse azamera nk'umwigisha we. Muvandimwe, Yesu Kristo niwe utubeshejeho. Ese wabasha kumusumba? Buryo wamwibagiwe uba wigize nk'aho ari we mwigisha. Yesu kandi aradusaba kudaca imanza ati witegereze icyo akatsi kari mu jisho ry'uwo muvindimwe kandi umugogo uri mu jisho ryawe ukiwirengagiza. Reka rwose nsabe buri wese unyumva agerageze kwireba mbere yo gusaba abandi guhinduka. Banza wowe uhinduke, banza utungane mbere yo gucira undi rubanza. Isuzume wowe ibyo uvuga urabikora? Wowe ko wiyita umukristu ko kuri we ibyo wifuza ubigeraho ku buryo uri nta makemwa? None se ibyakunaniye kuki wumva undi we yabishobora? Kuki wumva urugamba uriho watarurihu? Muvandimwe, urubanza ntirutureba. Tugerageze gukora ibyiza ariko tunagira impuhwe tuzigirira abandi, kandi ubutungane budusaba kwakira buri wese. N'abanyantege nke tukabasindagiza aho kubahutaza. Burya rero iyo duca urubanza tuba duhutaza abanyantege nke kandi tukagwa mu cyaha cy'uburyarya. Yesu ati wandyarya we, banza ukure mugogo mu jisho ryawe hanyuma uzabone neza ushobore gutokora akatsi kari mu jisho ry'uwo muvindimwe. Kimwe mu bintu byantangaje n'ubuzima bw'abatagatifu cyangwa n'abandi bantu bagerageza gukunda Imana, usanga pe na ubarebeye mu buryo babaho usanga kuko ari intungane, ariko ikindi kiyongeraho ni uburyo bagira impuhwe. Ugasanga bafite imyumvire yo kumva undi wakosheje bakagerageza kumurebesha indoro y'Imana, ntibamucireho urubanza, ntibumve ko uwo muntu ari ruharwa, mbese bagahora baha amahirwe umunyabyaha. Ariko ibi bitandukanye natwe uko tumeze. Twebwe twifitemo umupagani utuma duhora duca urubanza, kandi uko duca urubanza rw'abandi twebwe tuba twibona ko turi beza, tukabona nta cyaha tugira. Buriya rero uko umuntu ari kure y'Imana, ari kure rumuri rw'Imana, niko yiyuza urubwe, hanyuma rero agaca urubanza kandi hano bimusabye. Imana iduhuye umutima w'intungane. Intungane igira ibyifuzo nk'iby'Imana.
Pawulo mutatu najya avuga ngo mujye mugira ibyifuzo nk'ibyari mu mutima wa Yesu Kristo. Ibyo byifuzo ni ibihe, ni ugukunda nta kindi, kandi ukunda ahora n'impuhwe, ahora yumva abandi, nubwo ahura n'abantu babi ntahinduka mubi, kandi ntabifuriza kuguma ari babi, ahubwo akora ibishoboka byose kugira ngo bave mu byaha, ariko n'abatabivuyemo arabakunda, akabababarira, kandi akabagenzereza buri gihe nk'intungane koko. Bavandimwe rero, dusabe Nyagasani imbaraga. Imbaraga zo kumutunganira, imbaraga zo kwirinda guca imanza, kuko natwe imanza ducira abandi, Imana izaziducira. Ariko niba tugirirwa impuhwe, tujye twibuka ko natwe twazigiriwe ku buntu, hanyuma natwe tuzigirire bagenzi bacu. Imana idufashe, idukomeze mu nzira zayo, kandi itwigishe gusa nayo, kuko ntago twabyishoboza tutafite imbaraga z'Imana. Muvandimwe rero, muri inzira y'ubutungane, reba Yesu, niwe rugero rwacu, kandi umusabe aze muri wowe, akunde, agire impuhwe, yubaha abandi, hanyuma abantu bose bahura nawe babone ko ufite Yesu. Aguha umugisha rero, awuha abawe bose.